Naam, dukomereza rero mu somo rya 93 turi kurebera hamwe muri tawhid, tugeze kuri al imanu bil malaika, kwemera ba malaika. Twagiye turebera hamwe aba malaika batandukanye, tugiye gukurikizaho aba malaika bashinzwe icyo bita wa minhum al muwakkalu bin nari wa adhabiha. Hari aba malaika inshingano yabo ari abo kurinda umuriro, bashinzwe no kumenya ibihano by'umuriro no kwirwa bawuhungiza kugira ngo uzatwike kugera ku gufa. Nasallallahu alafia, Allah turinde abayisilam. Wahum malik, abo bamalika harimo bita malik ari nawe umuyobozi wabo. Waman maahu min azabaniya, nabo bari kumwe nawe cyangwa se n'abakuriye bandi barinda umuriro bitwa azabaniya. Azabaniya ni abamalika barinda umuriro. Wa ruasauhum 19 cyangwa se 19, ruasauhum 19 nuvuga ngo abamalayika barinda umuriro abayobozi babo cyangwa se ababakuriye ni 19. Ni nabo Allah yavuze bahagaze ku muriro, abamalayika 19 bakuru mu barinda umuriro. Allah subhanahu wa ta'ala ibi ngibi yabivuze muri Quran suratu Zukhruf aya 77. Allah aragira ati wanadaw ya maliku liyaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun. Bazahamagara man, ni bande bazahamagara? Bazaba bari mu muriro, ibihano ni bibabana byinshi cyane, n'ubu baba bari na jahannam iri kubatwika cyane. Bazahamagara bavuge ngo ya malik, yewe malik, bahamagara uyu mumalayika mukuru ushinzwe kurinda umuriro ukuriye abandi bose. Ya malik, yewe malik, liyaqdi alayna rabbuk, ya akhi turakwinginze basi dusabira Imana itwice dupfe twe gukomeza kubabara gutya, kubera ko abantu bazaba bari mu muriro. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha, Allah ati buruka umubiri wawe uzajya ugashira wose ugakongoka. Badalnahum juludan ghayraha, tuzajya tubahindurira tubambika undi mubiri mushya. Liyadhuqu al'adhab at'alil, impamvu ni iyihe yo kugira ngo tubahindurire umubiri wundi mushya. Liyadhuqu al'adhab, kugira ngo bumve bya bihano bibabaze kweri. Urumva ubuzima wallahi bwo mu muriro abayisilamu, wallahi dukorera aljanna abayisilamu, bitwigira turibeshya yahe, kandi shaitani azatwitakana. Insha Allah nzabahereza khutba shaitani azahereza abantu bo mu muriro nibamara kujyamo. Aya suratu Ibrahim aya 22 iteye ubwoba iyo uyisomye, kwitakana azabitakana. Asoza amubwira ngo fala talumuni, don't blame me, walumu anfusakum, you have to blame yourselves. Nuvuga ngo ntimugire uwo ntimundenganye mwebwe ubwanyu mwirenganye. Allahu akbar, turibeshya abayisilamu. Ibaza abantu bo mu muriro bazavuga ngo wanadawu ya malik, bazahamagara malik, malayika uyu nguyu malik ukuriye abamalayika barinda umuriro. Liyaqdi alayna rabbuk, turakwinginze basi tubwire Imana itwice dupfe, tumenye ngo turapfuye basi. Ariko ibi ngibi ntabwo turi kubibasha kubyihanganira, ububabare ni bwinshi bwo mu muriro. Qala, azabasubiza ngo innakum makithun, mugomba kugumamo ubuziraherezo, nibyo mwahisemo ibyo ngibyo, nibyo mugomba kugumamo ibyo. Buruka umubiri ushira bakwambika undi, buruka umubiri ushira bakwambika undi. Waman asdaqu min Allahi qila, waman asdaqu min Allahi haditha, wallahi Mwenyezi Mungu ntabeshya ibiyavuze bigomba kuzaba. Kandi Allah kavuga ati fasatadhkuruna ma aqulu lakum, muzanibuka ibi ngibi ndi kubabwira muzabyibuka. Allah tubwira ibintu muri Qur'an tukagira ngo ni komedi, ariko akavuga ngo fasatadhkuruna ma aqulu lakum, muzanibuka ibi ngibi ndi kubabwira ukuri kwabyo. Allah subhanahu wa ta'ala mu yindi sura, suratul alaq aya 17 kugeza ku ya 18 yaravuze ngo falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ku muntu bazaya bari gutwara mu muriro wa jahannam, bari kumujyana bamukurura bafashe kuri nasiya. Nasiya ni ahangaha ku mutwe imbere, ni imbaraga bamalayika bafashe nasiya, ni imbaraga n'uburakari. Ghiladun shidad, abamalayika ghiladun fil aqwal, bavuga imvugo zikarishye. Shidadun fil af'al, binkazi no mu bikorwa badakina. Wibaze nayo kuba bazaterura umuntu bafashe ku mutwe imbere, ariho bateruye gusa, baguterura ujye mu birere kandi bateruye imbere ku mutwe. Mu gihe bari kumutwara, Allah azaba ngo falyad'u nadiya, ushaka guhamagara cyangwa uhamagara nahamagare. Ahamagara iki? Allah kubera icyo azavuga ngo ahamagare, ngaho nahamagare yani asdiqa'uhu, baba ndi bari inshuti ze, bamwe bicaranaga nawe bakamutera kiburi bakumva ko Imana ntacyo yamutwara, ngaho nono bahamagare bazi bagutabare. Allah ati sanad'u zabaniya, twe nono ntabwo tuzahamagara umuntu, ahubwo tuzahamagara azabaniya.
khazana tu jahannam abarinzi ba jahannam nibo tuzahamagara aribo bitwa zabaniya Allah ati uhamagara na hamagara hamagara ushaka wese ture kwa ruwa gutabara Allah ati natwe tuzahamagara zabaniya noneho inkazi zitajya ziseka abona abamalayika barinda umuriro nicyo gica turiho mwindi ayiboneka muri suratul mudaththir ni aya 26 kugera ku 33 Allah aravuga ngo sauslihi saqar وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 الله سبحانه وتعالى رفقك بجهنني نمو حقاني كجي چنو مايمانا ويقو متكون مايمانا رنائي توك رئيس بجا الله سوز رفقانك سأصليه سقر الله تنجنزا مني فترة منينشزي حاسي kubera ko umuriro wa jahannam ufite icyo bita darakat darakat ni ingazi ariko umanuka ni ingazi umanuka nubwo mu cyarabu iyo hari ingazi zimanuka babyita darakat naho iyo hari ingazi zizamuka babyita darajat ni nayo mpamvu mu ijuru harimo darajat kuko ijuru iriri hejuru y'irindi riba rifite ibyiza kuruta iriri hasi gutyo kuzamuka kugera kuri firdausul a'da firdaus iri hejuru naho mu muriro ntabwo ari kuzamuka bwo no kumanuka na buru kumanuka niko ibihano biya nakutwika umuriro kurusha uwundi no mu ngazi zo hasi muri jahannama harimo umuriro witwa saqar Allah tisa uslihi ngiyubwanye nzamufata mwinjizemo hasi wo ngo wigize ikinani ya rasul we muhammad wo ngo wakunaniye nzamwinjiza hasi muri saqar Allah kabaza ngo wama adraka ma saqar niki cyakumenyesha iyo saqar niki wayimenyute la tubiqi no muriro ufite zino sife byiri la tubiqi nuvanga yutwitse umuntu nta hantu ushobora kuba wasigutageze wala tazar niyo namutwitse ntago wamusigari muzima uragutwika mpaka wisugashira iyo gutwitse ntago aruva ngo wagutwika ukagira kusiga ni gufa ntirisigara ryose riyakongoka wala tazar kandi ni nayo niyo gutwitse ugomba gushira wese ukarangira ubona umuriro wa saqar lawahatu lil bashar sifa yawe ya gatatu iyo gutwitse uragutwika ugahindura ibara wibaza umuriro ugutwika ukagenda uhinduka ibara mpaka ukarinda ushira Allah subhanahu wa ta'ala nangije itavuga muri rusange umuriro wa jahannama aravuga ngo alayha 19 uwo muriro uhagaze w'abamalayika bagera ku 19 bawurinde bawurinze abamalayika 19 barinze umuriro wa jahannama Allahu akbar ari nabo bitwa khazanatu jahannam abarinzi ba jahannam abayisilamu ibyo twigira byose turabeshya dushyira ubwenge ku gihe dushyira ubwenge ku gihe ibitwigira turibeshya wallahi bityo rero min al malaika mu ba malaika tubonye ko harimo al muwakkalu binnar hari abashinzwe kurinda umuriro aribo malik ndetse n'abagenzi be aribo bitwa azabaniya bahagaze ku muriro abo bose rero nibo barinda umuriro wa jahannam abo rero nabo tugomba kubemera nk'abamalayika ba Allah subhanahu وتعالى والله أعلم.